Ndangije rero ukuntu ndashaka kubaza ikibazo kimwe usubiza. Nta kibazo. Ntacyo. Noneho rero ndashaka yuko usobanurira Bwira, ndakumva. Icyo ndibubwira, ndashaka ubwire umubare w'abana baba muri Umva wa mugabo, nta muntu uriho. Umutekano nushyiremo imbaraga, umutekano ushyiremo imbaraga, kuko marine zihari, ibisambo bihari, benshi abantu izina ry'Imana ariko byose urimo marine arabiyahura ku bantu. Ari abantu Aho buri kera ukabakubita, hose ubu waterbye n'ubu bakaba aribo bagukubita. Terebye. Wabagiriye impuhwe. Bahise ngo waterebye. Kera habagaho opedeye, hakabaho inigana, hakabaho usane. Urumva usane yabaga ku Karubanda, hakabaho ikigo cyo kwita abakerarugendo usane, ari umuzungu witaga Jack, agafasha abana, akabaririra, akabishyurira amashuri. Ariko ubu ntabwo ugifasha abana pe. Ibyo bintu rero Leta y'u Rwanda nidufashe. Hari umuzungu waba Na OPDI national. Umuzungu waba warageze mu N'Uganda. Rwanda, waba warageze mu Rwanda. Niganda nayivuze. Nyine n'Iganda Habanje n'Iganda. N'Iganda wayivuze. Agakurikiyeho umuzungu wita Jack. Mwana Umuzungu ukundwa. wa mbere wageze mu Rwanda. Nyarukundo nari bitaga ngo muri Jema, muri Jema. Bamwitaga Mijema, muri Mijema. Muri mwana ukundwa. Ariko mwese ari abakobwa n'abagabo n'abahungu. Habagamo n'abahungu. Nigo. Babizi Ndavuga kwita. umuzungu wageze mu Rwanda Abahungu bwa mbere. bazwi n'abase bakize. N'abase bakize. Washinze ikigo Ariko ubukene cy'urubyiruko bamwita Roji. Uramuzi? Akoroje urwo rubamuzi. Bamuzi. Roji nyine. Ako yari yaturutse ziriya nzira za Kigali, sibyo? Oya, mu Busuwisi. Nyine yako yaturutse inzira za Kigali, yari Umusuwisi, yari umuntu bita Roji. Roji. Roji na Otimari. Otimari. So OPDI ni OPDI. Otimari ni Otimari yari kumwe na Roji Ni OPDI. mu Niganda. Na OPDI. Urumva nibo bose bakora na OPDI. N'abazungu bashinze n'Iganda. Iyi Niganda. Nibo bakoze na OPDI. Nibo baje mu Rwanda. Otimari. Otimari Yari akurikiraho. umusuguza. Otimari yari umusuguza. Muri Uganda ndagiye. Hakurikiraho Kampyo. Ntabwo ariko ni mu hano ni muri Huye, mu majyepfo. Mu majyepfo. Mu Niganda Navuze mu bakuyemo. majyepfo. None se ari Kampyo na Gafufuta, ninde muzungu mukuru waje mu Ni Kampyo. Hakurikiraho Gafufuta. Gafufuta ariko ni master, engineer mukuru. Engineer International. mukuru. None se ndagereka nkwibarize. Ndakumva. Abami uzi mu Rwanda ni abahe? Babaye mu Rwanda? Ni abahe abami babaye Hari abo numva ariko simbizi. Kigera gusa. Ndabumva, njyewe mbumva mu mateka. Rusinga. Mbumva mu mateka. Nta wundi uzi? Hari no. Kigeli. Kigeli wamuvuze. Kigeli navuze. Ntawe nzi. Ntawe nzi koko nyine w'ejo bundi. W'ejo bundi ko bashaka kuturangiza. Perezida Kagame ahita akora umuti kugira ngo baturangize, ngo tuzongere kugaragara ngo ku isi, ngo baturangize. Perezida akora umuti tuba turuhutse. Excellent Paul Kagame, Imana ijye umugisha. Imana ijye umugisha. Yaradukoreye, yaradukoreye. Yaradukoreye. Imana ijye umugisha. Aho ari hose. Imana ijye umugisha. None se ibyo uko muri kunywa ibintu bitandukanye se, urimo uranywa ya John Marike? Njye ndimo ndanywa amazi. Ah, ninywera agafanta se ko tugomba kureka inzoga. Inzoga ni akamaro. Inzoga ni akamaro. Inzoga ni ibitesha umutwe, umuntu agakora ibintu atazi. Inzoga nta kamaro. Inzoga nta kamaro. Inzoga nk'ubu ufite gahunda yo kureka inzoga ngiye. Ukajya kunywa inzoga rimwe ku cyumweru. Rimwe ku cyumweru? Avuga ati guhera ku wa mbere uzuye kunywa inzoga. Waba ufashe umwanzuro. Dimanche nkayinywa, nashaka n'akazi nkakareka. Ku cyumweru ariko byaba ari sawa. Nashaka n'akazi nkakareka. Uvuye nko mu misa. Mbega nkava gusenga nkabaza nkarya. Ukarya. Nabatekaniye imbere gatoya nywa akantu. Kandi navuga ko abaye kenshi nkajya ngahita nigira mu rugo ku mugore, mwatanga ati: "Chérie, mwari murati wowe." Umugore yaragarutse se? Ko urabona kuba wenyine ni ibibazo hakiri, urabona ko ati n'abagore bazaza mu kazi. Nabo baraza. Kuba barashoboye. Kabisa. Ahubwo icyiza ni ukubafata neza, tukemera tukayoborwa. Oho, wumvise, tukayoborwa, tugashyira umupira Uzi hasi. se utayoboye wakwiyobora? Nuko bimeze rero. Ntabwo wakwiyobora kubera ko abantu bakwita. Asangiye ibiryoha ariko. Akoze cyane. Uteretse hasi. Aguca icupa. Birarangira ayigura kandi. Ndaguca icupa. Ntuzarebe iki. Kurigura se, kurigura ngerageza ntereka hasi. Teretse ndarebye. Ntabwo nageze ntereka. Hariho n'ubundi kuri pause se ari guceka. Aho kugira ngo Ntabyo bisange wari wagiye, ntabyo muca ajya byo bisange. Yo. Rebera ntawe uri. Mbega yo umuntu agikora muri Naje byacu cyane. Oya. Nuko Yagize rero ubu amasaha yo kurya arageze, amasaha yo kurya arageze. Reka duharire abandi nabo. Araza basanga amahanga baganira. Ahubwo jya hari umuntu bita Shenge Kago unatoka Bangkok, Swaziland, unajua petit, ah we hata uko wapi? Ashiranga Kago, allo, Ashiranga Kago, Allo. Biko wae waje ukafata imiyaga. Eh? Waje ukafata imiyaga, uriye? Je narinde hano muri gare man, muri Egisi. Ufata imodoka yawe uzi. Ariko se ndagiye, urumva nkeneye bya tari. Suri masters. Injiramo. Eh. Ngwino waje. Reka jewe noneho mpite ntega imbwa y'100, mpite nkugwiramo. Ukira vuba. Reka ntega akabwa k'100 mwa. We niza. Eh, sasa. Asante, asante bro. Eh, poa. Poa, poa. Ah, musore mwiza, musore mwiza. Salama. Salama, musore mwiza. Niko eh. Fresh. Ah, Reka- reka kagabo. Ureka mudomo. Rero ka kagabo kabisa. Ureka mudomo. Oya, ndebera ka kagabo bita harya ngo ni umuniga bamwita. Uratuka. Kirasi. Uratuka pande wazi. Ariko uri kunywa amazi. Uratuka pande wazi. Salama, musore mwiza. Salama. Bimeze bite? Shenge ko. Hasi usigaye utunze phone nk'iyanjye muri Tecno ni iya mbere kabisa yose. Uramugura yagusize ikintu. Erega ndya neza wacu. Shaka kabisa. Ndya neza. Eh, bya bitoki byo bicaho bizima. Buriya iyo urya nabi upfa nabi, ariko iyo urya neza ubaho neza kandi ukanasa neza. Imodoka yawe. Burya fraîcheur ntibazirya, barazizi, ntibazisiga ahubwo barazirya. Sha, imodoka nayiguze, si ibyangombwa ndabifite. Ndabizi nawe uyibonye. Njye nayibonye. Wikuramo nabibonye, ndabizi. Oya, mfite n'ibyangombwa, njye mfite n'ibyangombwa. Imodoka. Mfite n'ibyangombwa. By'imodoka. By'imodoka. Uzi n'iby'imodoka. Eh? Mfite njyewe n'ibyangombwa byayo, ni ukugira ngo umenye yuko njyewe ntakiri mu cyiciro cya ba bandi bya bindi, urumva? Uzakenera ngo wirate. Ako ntabwo ari agakingirizo, utagira ngo ni agakingirizo. Iyi ni mituweli. Dore ibyangombwa, wabonye permis, dore irangamuntu. Ese urashaka ntukayikora utarayikorera sha? We nturayi Bose shyiramo neza. Muri gare itari gukora muri utanyiba. Yanzu ibereke ko ari catégorie, ibereke ko Utanyiba. Reka ndebe, reka ndebe. Mandebe. Wese uri polisi? Hakurya umenya ko twabaye tukabana nk'ifu. None se wowe? Maître, maître, maître. Umusore mwiza, ariko sha ntabwo mujya munkumbura nigasa ibiswera ibera. Wewe, Ndebera amasasu aca mwana, njyewe nanjye buriya nafashe urugendo mvino wa musore, reka nguhe story zanjye. Uretse gato, uretse gato, uretse gato. Kamanze nishyiriye. Noneho meya. Sokoze, sokoze, sokoze. N'abashyitsi wakiriye. Sokoze, sokoze, Gorera. Acyashya. Bambaritse. Sokoza posa. Asitajya yisokoreza uwaje sokoza mu bwanwa. Ubwo nanjye mubwire rero, ubwo mubwire. Warimo havamo. Neza amatwi mwana, ajya ntego umuntu. Cya gikombe waciye. Igikombe cy'isi Ubufaransa bw'u Akashaka Faransa ndagaswingingira ndebera kabisa, ariko shaka Ubura n'uburofa bari bazanye uburofa. Oya, ikipe ya mbere izwi, ikipe ya danger iri ubundi ikina nka Rayon. Ikipe bita Espagne iriya ni Barcelona. Nimba uzi Rayon yo mu Rwanda, nimba uzi amacenga ya Rayon, nimba uzi ba Onana, nimba uzi ba Ojera, nimba uzi Babaconze byo mwana. Nimba uzi Rayon. Ikibazo Ariko se cyabayemo shaka ubundi ufana iyo kipe shaka? Njye mfana Espagne. Oya, turavuga mu Rwanda. Mu Rwanda njye mfana Mukura. Ufana Mukura? Njye mfana Mukura 100%. Umusore mwiza, wufana iyi? Arapi abayobozi wese. Ntabwo tuzi se. Wowe ntuzibeshye mufana igikona. Ntabwo tuzi. Njyewe igikona buriya si igikona. Ntabwo tuzi. Gaswera utabona nambaye imikara ngo yewe ngo ari ahantu mfitanye amaraso. Nk'uko duhumeka ni APR FC ni u Rwanda. APR FC. Ikipe ni Rayon. Iramukanira. Mu Rwanda ubu. Ikipe ni Ubururu. Reba mu kirere, reba mu kirere. Twese tuzajya hehe? Njyewe nkunda Rayon. Nitumara gupfa, oya, nitumara gupfa tuzajya hehe? Tuzajya hehe? Noneho ubwo Ni hasi, ni hasi. Hasi hasa gute? Hasi. Ari nacyo mukoromyemo, ni nacyo mukoromyemo. Uretse gato n'abaciye mu ijambo ahera atagatifu. Urumva ubururu n'umweru, ubundi ikipe y'Imana, ikipe y'umweru. Naho mwese. Rwose muri ino telefone rino bara riri muri duhora tugacoyenga tukaganira. Na black. No, oya. Tugakomeza. Eh, Harimo amatango, harimo amashanyarazi. Bose kuvanga amajwi. Ahera. Uramboga sinabwo imodoka ya hano. Ariko uyu muntu nubwo tubeshye ngo afana Rayon, Uyu munsi ndabagurira afana APR, yambaye hasi hejuru n'umukara. None se urabona ari Dore umweru? ufana Rayon wamubonye ufana Rayon. Nyine jyewe iyi ni imyenda y'akazi, iyi ni imyenda y'akazi, nyine yigiye mu kazi. Ariko ibyo ngibyo ntaho bihuriye n'imyenda, ashobora kuba ari akazi Nimba uri akora. kuri vora utwaye abantu, Utwaye. utwaye abantu, urabona ko Abareba muri he? Turi hano, turi hano. Abareba! Oh! Yo! Oya, agaswe ntabwo ariyo. Abareba! Aho! Abareba! Aho! Rayon Sport. Rayon Sport. Gikondero, Gikondero. Igikondero. Aha, noneho rero umusore mwiza, nayo nje hano nje kubashimira Reka reka reka. Kubera iminsi myinshi ishize tutabonana, hanze mu ijambo. Ijambo twari Uravuga ndagukocora. Agako. Meya bakubita meya. Maze ubwo ngubwo ahubwo urasaba imbabazi. Nsabye ijambo. Yewe Ndasaba. ndebera, ndebera rwose. Ndore. Ndebera nakubyongera. Wa! Uri boss. Byawe wawe. Baraguha iyindi kiba. Tubaye tuguha ijambo wowe uje Murabona iminsi nonaha maze uteze imbwa nonaha. Narateze. Muri Hano. Amerika, muri Amerika. Njya gutembera, urumva, ariko nasanze abantu basanzwe akarere ka Huye, akarere Bose basaze, ibindi zaje kabisa. Basaze. Nasanze ahantu hose natembereye, yaba mu mujyi Ameze neza. Isoko rishyashya. za Musanze, za Rubavu, za KGL, za Nyamirambo, za Nyabugogo, za Gasyata, za Banyahe, ahantu bita Abanyaburahazi, hari ahantu akarere hitwa Abanyahe. Rero nasanze akarere ka Huye gahiga utundi turere twose na nijoro. Akarere ka Huye gafite isuku, gafite umutekano, urumva, gafite ubuyobozi bwiza. Banyahe, Banyahe Kigali. Banyahe, Banyahe. Ni Kigali. Oya, Banyahe. Ni Kigali. Banyahe. Ni Kigali. Banyahe. Ni Kigali. Ni Kigali. Se waturuka amadolari. Ariko iyo munywa mwenyine mutama mwama. Narumbe. Narumbe. Oyo muri aba bosi bane. Nta kibazo. Murakoze, murakoze. Umva, Nawe Banyahe, nawe uri mu bandi bagabo ntacyo. Murakoze. Barya hehe? Banyahe. Banyahe. Kigali. Barya. Mu murwa. Oya, umurwa wuhe? Umurwa wuhe? Barya hehe meya? Barya hehe meya? Ntabwo Umva, barnyihuye. umva. Nyine barya. Umva, nuko wakize. Ntabwo barnyihuye ba. Nyine ntabwo barya i ariko barya hibahe? Ntabwo barnyihuye. Ni none se barya hibahe? Ntabwo barnyihuye. Nyine barya he si Ni bahe? Kigali. Ntabwo barnyihuye. Huye ni heza nyine. Nta hantu hitwa Barnyahe habaho, ariko zabaze Ntabwo nk'abakaba. barnyihuye. Urajya base. Gusa ngenza bakaba ahantu nzi wenda. I Butare, ahantu bita Beseri, ahantu bita reba ahantu bita kwa Gabi mu gikari cyo kwa Manamu ukuntu haba Apana, hantu. Kaswe. Sasa wahita muri Banyahe. Uba tumuranyemeje jewe muri Huye. Umuntu wanyemeje muri Huye ni umudari koko. Ugomba kunyura. Uwo musitari nabonye atagira amarangamutima. Umuziki yakubituragaho bita kwa Eugene yara kwa Mahenga. None. Hakiba akabari bitaga Eldorado. Eldorado urabizi? Uzi irya Kwa Eugene, kwa Eugene. Ubwiherero. Kwa Eugene. Kwa Eugene. Ubwabo Kwa Eugene Maître nawe. Uramuca amafana rero. Uramuca Amwita amafana. master. Uriya afana rero. Ukanisayidira. Ese Rero ko ndubuze. None se Utari kuvuga amakuru. Oya, impamvu nari nabaretse ngo mubanze muganire Ngaho tuguhaye ijambo, ngaho tuguhaye mumpaye ijambo Nk'umuntu mukuru. Nakubazaga se Nyine nk'ijambo Uraza ry'umuntu. ntunagire cyangwa unakomange. Ijambo Uraza uhitaho, hari ijambo ry'ikaze. Muhana akanya murajya avuga. Hari ijambo ry'ikaze. Ukaza Naho mu rugo ari urugo rw'umugore. Hari ijambo ry'ikaze. Winjira uko wiboneye, nta na kode, nta na koko kode. Ndakokora se ndi inkoko? Ntabwo uri inkoko, uzakokoza. Wowe bivuge neza. Mba ukuntu bimeze. Gukomanga. Gukomanga niyo disipurine mu ndege. Gukomanga bintera inkomanga, niyo mpamvu ntajya nkomanga, ndikomanga, sinirata, sinirwanya, ndiraza. Umwana wikomanga aba yirwanya, jye sinikomanga. Wowe urikomanga? Muri barakora byose. None se Mwese naguciye mu ijambo. Nkorakora ahantu bebi amuswere muri Umva uyu mugabo Naguciye mu banza ijambo. wumve uwo mugabo mwene wacu. Naguciye mu ijambo. Mwene wacu. Uyu munsi nako mu rugo muraho? Bo mu turaho n'abana baraho. Abana baraho n'umugore baraho? Oya, umugore we ntaho. Ntawe? Abana, ariko umugore we ntaho. Umugore wamushyize? Eh? Uyu nguyu umugore wese aba ari uwe. Uyu nguyu umugore wese aba ari uwe. Bose barabe. Ariko iki kintu wese genda uwo mwami se. Uri umuswati. Genda uwo mwana. Ari umuswati, ariya mwitaga umuswati. Ase ureka baze kubwira ahubwo uno muniga. Nijye bwira. Wese uri umuniga. Umurega ni uwo. Ni me. Ntabwo ndi umuniga. Ndi umukoboyi. Ndi umukoboyi ntabwo. Kandi nduzi wambaye itiriningi, ubwo se waba umukoboyi wambaye itiriningi? Bibaho mani. Yebaze ndagaswa yo. Noneho rero nkareba ukuntu bimeze nka square, tugiye gupanga umupangu wa danger wo gushaka ibiceri. Ntabwo barakuzi. Mubaze se ngo ni ubu ese wowe urabuze? Ni uwo. Ibi ubusambo ntabwo birimo. Ntabwo ari ubusambo, ese ngiye. Bigamba igihugu si birimo, ariko twumva. Tugiye gushaka uburyo tugiye dukora, tujya kwaka akazi muri kampani ya Rukoko. Wowe ujye uzi kwandika inyuguti. Iyo ni mutama inkoko zanjye n'amafaranga yanjye. Meya nawe. Ndabafunga pe. Azi gutera irangi, se barabyibagiwe sha? Ntabwo nabyibagiwe. Nshaje nawe nabonye. Rukoke. Nabeshaga. Moses nawe nuko atari hano azi gukora ibitabo. Ngo nanjye rero urumva jewe Umwami cyane. Njye nzajya mbakurikiranira ibihembo byanyu. Ibihembo byacu. Tuvugane. Taransiporo nakoresheje. Bizabiterwa n'umushahara n'akazi nakoze. Mumvanye Uva mw'abagabo. Ugomba Njye nzajya mbajyana kuri tele. Uva mw'abagabo. Teri yihese. Twebwe tuganire umutekano w'izi marine, izi marine zihuguje abantu, marine Ya, zangije marine abantu badafite umutekano. Ibyo bintu byo bishaka akazi ko ntabwo wakabuze, wabuze akazi. Umutekano. Uzakora ugatahane se? Uzakora ugatahane agatelefone nkako uza ugateka. Umutekano urahari. Urayishyiraho gutya. Urayishyiraho gutya, urayishyiraho gutya, urayishyiraho gutya. N'agacuma no gutwara bakwica. Bagahita bayigushikuza. N'ugutwi bagukureho. N'ugutwi bagukura. Nanjye uretse kuyintwara, ahubwo umutipe agumishaho na simukadi, najya amuhamagara akananyitaba ngo wamuswera we, ngo urampamagara. Ibaze ndamuhamagara kuri simukadi yanjye agahita avuga ngo ariko wamuswera ngo urampamagara, ngo umpamagara ngo mwite. Kandi ngo ngo telefone ngo ni umuntu wayinsigiye. Amafaranga yanjye. Nuko rero umutekano, kandi nzi ko uwo nguwo arabizi, ubuyobozi n'ubwawe n'uyu n'ubwawe, je nabafasha akazi ko tugomba gukora ko imprimerie irahari. N'abashinzwe umutekano nabazanye turi ko. None se ndashaka mu kanya kubajyana Ikibazo muri expo muri Hano hari gare ikibazo rero munsi ya gihari. Expo y'akare y'intara y'amajyepfo. Icara hano. Muri expo y'intara y'amajyepfo. Nta Urumva? kuntu mwabijyanye. Icara hano, icara hano, uvuge cyane. Nyakubahwa meya, urakoze kuba umpaye ijambo. Ariko se wakigawe, urabona naguhaye amafaranga unzanire inkoko, wanga kuzinzanira, unzanira ibintu bitojeje ubuziranenge. Ugomba kunsubiza amafaranga yanjye cyangwa ukanzanira inkoko nzima. N'ibintu byarwaye. Urakoze cyane mumpaye ijambo, murakoze kuba mumpaye ijambo. Nyakubahwa meya, bateranye n'abandi babyeyi babiri, ariko njyewe tujya gusinyana amasezerano twari Yakubwiye inkoko uzazana izo arizo. Umubare Inkoko 15. 40. 40, urakoze cyane. Noneho njyewe Bamufunga, baramufunga, afite amanyanga. Afite amanyanga. Afite amanyanga, bamufunga. Polisi. Bureka gato, bureka gato, uca mu ishyamba. Uzana amapingu. Nyakubahwa meya, urakoze kuba waduhuje n'aba bavandimwe aba bose, usibye harimo umugabo umwe ariwo mukozi wanjye. Muri aba? Harimo umukozi wanjye, ajya kuzizana yarampamagaye kuri telefone, abasha kuzikugezaho, zari nzima. None aciyemo amezi 2 wahise urekaramo. Wangu ni 15 wazanye, kandi wari wamuhaye 40. Urakoze cyane. Meya. Noneho umukozi wanjye nanjye namusanye. Ndavugana nawe. Bureka gato, bureka gato. Polisi, polisi. Atasiyo, bureka gato. Polisi zireba. Nica mu ijambo, umukozi wanjye turi kumwe, ahubwo naramuhamagaye. Genda uce hariya. Naramuhamagaye. Genda umusobanurire, nyine genda umusobanurire mwumva. Icara hano usobanurire. Ngiye kunyara, reka aze agusobanurire. Umusobanurire. Baguha umwanya. Nyakubahwa meya, urakoze cyane kuba ubaha umwanya n'ijambo. Hariya harimo umukozi wawe, nanjye harimo umukozi wawe. Ndabyumva. Nkoresha nawe ukamukoresha. Ndabyumva, ndabyumva. Noneho duhere ku itariki 25 z'ukwa 7, z'ukwa 6, Z'ukwa 6. nibwo wampaye raporo kuri message kuri phone, turavugana, urambwira ngo babarira wampaye amafaranga yawe. Amafaranga narayabonye kuri message, mpita mpamagara umukozi mugeza amatungo banyishyuye. None urimo urambwira ngo Yaguhaye inkoko ngo wamuhaye ngo 15 izo nzima. Muri 40, 15 nizo nabonye nzima. Urakoze cyane, nanjye nazohereje zuzuye. None urimo urakasi. Ubwo ugomba kuzibaza umukozi wawe wazihaye, ariko bitaba ngombwa nkaguha desemeni. Bureka gato. Desemeni. Bureka gato. Zagera desemeni Bureka gato. ukansubiza yanjye. Nyakubahwa meya, byanze bikunze abakozi babiri, uwanjye n'uwawe, Harimo ufite amanyanga. Harimo fashion, harimo ikosa. Reka noneho tubikosore ababyeyi, noneho reka tubisoze. Ubwo urumva arimo arashaka ayasigaye. Ya, amafaranga mvuye kuri banki nayazanye. Yampeye rero. Urakoze cyane. Wari umpamagaye, nafashe transport, narekeye muri Amerika, ngiye kureba umukobwa wanjye, ngiye kureba umukobwa wanjye, uretse umpamagara. Urakoze cyane nyakubahwa meya. Amafaranga yanjye wayazanye? Ndayafite. Nimba uyafite rero yanyohereze. Reka nyakohereze. Mbwira nomero Nanjye zawe. Mbwira nomero zawe uyanyoherereze. 07. 07. 882. 82. 59. 59. 31. 31. 5. 5. 00. 00. 46. 46. Wayabonye? Amafaranga nayabonye. Urakoze cyane. Noneho njyewe reka mbaze umukozi wanjye, bamwita Ndageshi. Ndageje niwe mukozi wanjye, ahubwo urayoberwa umukozi wawe. Ubwira Ndageje aze hano agusubize inkoko zawe. Urakoze cyane. Ndageje, ngwino utange inkoko z'abandi, banshubije amafaranga yanjye. Gira Urakoze vuba. cyane. Noneho nyakubahwa meya, naguciye mu ijambo, urabizi nakoresha transport mva Uva i Nyanza uza, aya mafaranga ugomba kuyamusubiza, ugomba kumusubiza transport. Nari nafashe na transport igomba Transport kuza. nawe reka nyagushyirireho. Urayanyishyura. Kanyagushyirireho rwose. Nangahe, nangahe? Kuva i Nyanza si 500? Hapana, 75. Mwereke fagitire se bayimpaye pe. Ahubwo bayiguhaye. Mwereke iyi fagitire. 75. Urakoze cyane. Nabishoje. Nanjye nayabonye kuri mishashe. Noneho ikigiye gukurikiraho, ngiye guhamagara umukozi wanjye agenda gusubiza inkoko zawe, uzisubize. Urakoze cyane. Nta tike nagushyiriyeho. Urakoze cyane. Noneho rero nyakubahwa meya, ni ukuvuga ngo njyewe nta kibazo twari dufitanye. Ubwo turarangishanyije wowe. Ahubwo abakozi tugomba guhindura. Ugomba urebe umukozi wawe nizeye. Wizeye. Urakoze cyane. Akoresha ukuri. Sawa. None se nyakubahwa meya, naguciye mu ijambo, n'abantu twarareba Bishu, yenda ni urugero nshobora kuba narakwiciye family Bose. ariko Bose. ukandega Uwo muntu ukajya mu nkiko. Umva, alo? Oui, boss. Ugiye mwitabe Ndagije. Ndagije, ngwino umbwire ukuntu ziriya nkoko uzitanga, ahuka utange ziriya nkoko. Karame, boss. Ngwino utange ziriya nkoko. Reka, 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 reka. Umva. Nakopye, ngwino. Mwene boss. Inkoko nazivanze n'izindi. Inkoko zose zizanye isuzuye zivanze Wowe n'izindi. ikintu ugiye gukora, genda uzijonjore, umuhe inkoko ziwe. Kandi wamwishyuye, boss. Oya, yayanshubije, sawa. Yandagiye. Dufite inkoko 400,000. Genda nyine uzizonjore n'izo. Mwese ingahe? Mwese ingahe? Ntiwagiye uzishyiraho amabara, genda uzijonjore uzimuhe zose. Nagiye nzipfura ubwoya. Sawa, genda uzimuhe zose.